Muraho nitwa Paula Ingabire ndi ministri ushinzwe ikoranabuhanga mu itumanaho na innovation. Ndabakangurira gukurikira ikiganiro u Rwanda mu ikoranabuhanga kizajya kiba buri wa mbere saa mbiri za nimugoroba kuri Radio Rwanda. Iki kiganiro kigamije gushishikariza abanyarwanda n'abaturarwanda gahunda za leta zijyanye no gukoresha ikoranabuhanga. Ariko cyane cyane tugamije kumva ibitekerezo byanyu mu buryo twanoza izi gahunda za leta zashyizweho kugira ngo abaturage babashe kwakira no kumenya gukoresha ikoranabuhanga mu buzima bwa buri munsi. Murakoze.